Yes, reka twongere tubaye ikaze abo twari ubundi mukanya mbabwira ni minota 8 yabura kugira ngo dutangire ikiganiro nyirizina nongere mbaye ikaze rero muri Sports Zone nyuma yuko rero mwari muvuye mu makuru nongere mbakire kabisa mbabwira ko twaje muri Sports Zone ikiganiro gitangira kuva kuwa mbere kugera kwa gatanu guhera saa 7 kugeza saa 8 ano kandi rero kuwa gatanu kigomba kuba guhera saa 3 kugeza saa 5 urabivuga ko kuwa gatatu twese kumwe na ikabisa hariya kuri kuva kuri Voice of Africa ko tumwana rero go rero ku cyumweru niho tudazamo ariko naho dushaka kuzaza seri ku cyumweru wanagamo Sports Zone nk'isa imwe ariko njya kibazo tukapdating abantu eh nta kintu kuzabwira ati faka dushakiramo umwanya kuko sport ni ntiru na sport ni hagara sa imwe tukabwira ibyabaye muri weekend kwa gatatu nibigiye kuba ku cyumweru eh yaba ari sawa cyane ariko none ngo ku cyumweru kariya ga Sports Zone aga Sports Zone koko ku cyumweru wagatereka nka saa moya za mu gitondo zijo eh kuko imikino myinshi bayabaye abantu bakeneye kumenya se kubibuga bigenze gute saa moya z'umugoroba no kuzinjira bita program manager atife wa ratife program manager none akatubwira uko tubigenza iyo saa imwe akayiduhereza niba rero tugomba kujya tukajya kuko ntabwo dushobora kugeza tukamenyesha eh biragoye cyane biragoye cyane rero twamaze kuba ratugira hano muri Sports Zone ninjye rero na mugenzi wanjye Serge turi kumwe n'abafatanye ko rw'abatandukanye barimo Gorilla Games nkuko mwabibonye mu kanya kabisa turi kumwe na J Yasanam turi kumwe na Intracofits ni ubwo no Rwanda Super Fresh Sofalight Business turi kumwe na Rwanda Form turi kumwe na Nziza View Guest House kabisa turi kumwe na Matera Dodoma turi kumwe na Canal Plus ndetse na gahunda ya promotion ya Tsinda pe ano kandi turi kumwe na RBC muri gahunda y'inzoga z'abato ano kandi RBC kuzubwira ko ku rubyiruko kabisa ari inshingano zanyu turaza kuba turi kumwe n'abo ngabo hanyuma reka duhere kuri Jia Sana Serge tubwire Jia Sana bimeze bite ibiciro bimeze gute ku isoko ziri mu buhe bwoko ibyo bimeze muri rusange yes uburyo Jia Sana bimeze no icyo cyose yabanje kumbaza ngo bimeze bite bimeze bite muri aka kabeho ubundi Jia Sana nicyo kinyobwa kidasindisha ra kunywa mu mbeho kumva na kibazo none kumwe nawe ijoro yabyutse ambwira ngo wamakaje Jia Sana gakuru Aki mwakura. Kuko yambwiye ngati wa makaje ka sana gakonje. Eh, no mushito wanjye ndetse kwa tisa si magana merakira. Cyane. Kazi yo turakavura. Yora bizi na kapombe. Urakamu kabukira. Yari ko twakane ka dabanje. Iraryoshye cyane. Hanyuma rero ni ji ugura amafaranga 200. Amafaranga menshi, amafaranga 200 ukaba ushobora kuwagira ku cyo wifuza. Cyane. Ushobora kuwagira imbuto wifuza mu mbuto zigera kuri 6 kubera ko no muri ji ya sana ikoze mu bwoko butatu. Ni ji ushobora gusangamo ikoze mu bwoko bwa ironje cyangwa se bw'icunga jikoze mu bwoko bwa bw'umwembe ndetse akazana jikoze mu bwoko bwa pome hanyuma zose nuzo ukazivanga ukazivanze zose ugashyiramo strobe nabwo iraze kaba ari mu ndiji ano sho kuba yasanga haba mu alimentation ama supermarché ama mini marché ama cantine hanu hose sho kuba yenda ukayasanga no ma kiosque by the way yes ngiyo rero ji yasana kabisa hanyuma nyuma ya ji yasana ubanza kumanza kumenya ko nubundi ugomba guhita ukurikiza aho Gorilla Games kabisa niba umaze kunywa kaji umva mu mutwe umeze fresh ugomba gutangira gusesengura imikino ukajya ku bettinga muri Gorilla Games kugira ngo bize kuryoha cyane aguru ubwo bwoko bune bw'amafaranga 800 niba ufite imigombe zo gusagura amafaranga 200 yego uze gutanga yandikisha kuri Gorilla Games eshatu akazana kuri Gorilla Games hanyuma akadomo com hanyuma rero bite ushyira amafaranga 200 kuri konti ya Gorilla maze bamaze kwiyandikisha ubwo noneho ugiye muri gahunda yitwa Bet Builder Bet Builder ni uburyo ushobora kuba wa bettinga ariko betinga ku mukino umwe ndetse umukino umwe ukagiramo amahitamo menshi agiye atandukanye opsiyo zigiye zitandukanye cyane amara kuba zitandukanye ubundi ukanakora ukabikora ku ipari imwe ushobora kuvuga ko umukinnyi yari buze gutsinda igitego ukamuvuga ukaza kuvuga mu karte y'umuntu yabuze kuboneka mu mukino koronari ziri buze kuboneka mu mukino ndetse na rezilita ziri buze kuva mu gice half time na full time igice cya mbere ndetse n'umukino wose ukaza kwivuga ku ipari imwe ndetse mu mukino umwe washyize amafaranga 200 gusa si ubwo buryo gusa buhari dufitemo na weekend jackpot aho kuri website yacu cyangwa se aho uri buze kujya kuri y6 akadomo play Gorilla Games akadomo com ugakanda handitse jackpot ukaza kuhasanga imikino tuba twaguhitiyemo myinshi igiye itandukanye wowe ukagenda uvuga rezilita zavamo uwo mukino izo rezilita wazivuga weekend irangiye izo rezilita wazivuga iyo mikino yose imaze kurangira urya miliyoni 7 iyo mwabikoze muri benshi izo miliyoni 7 murazigabana hanyuma rero uhamagara kuri 0788 3 gatatu
09 iyo ni nimero ya muri Gorilla Games kandi ukamenya ko abantu bari under ages ubwo ni under 18 ntabwo mwemewe hari muri Gorilla Games nta service nziza wabona uturageze imyaka 18 hari muri Gorilla Games kuko rero ibintu bimeze uturageze imyaka 18 muri Gorilla Games nta service wakirwa kabisa ikindi kintu nuko ugomba kubetinga mu rugero nyine ugasiga n'amafaranga ya sana ugasiga n'agafaranga ko kuba kugira ngo ubuzima bugende neza kubetinga umeze neza ushaka kubetinga ngo kanarimbo bibaho cyane so reka rero ubetinze ukazigama ejo ubwo mukongera kubetinga muri Gorilla Games cyane ugomba no kuzigama wi betinga nk'uwisahura yes so rero ko duhere hano mu Rwanda wabonye ko kaka nakubwiraga kacyo ugomba kuzahanwa kirike match n'abafana mukanye mu cyamo cyitwa twabivuze ngira nabivuze ngira nabivuze ahubwo match bazigize nke ndacyarekara mu match ziracyari Eba no batsinde bahita byeka kuri komite nibanganya nibanganya ati babyereka ubutoza bitahira nta mvururu ape ni batsingwa bagenda bavuga ati icyo zikeneye no guhindura ibi nibi politike de politike akaza n'uvuga ngo yena mukina mu banyamahanga sibyo ariko Kiyovu Sport hagara rwa mbere bibintu byari byo gutukana cyane hanyuma ngo ngo no kwanze no nyama vure mvuze ngo iyo biza kuba kuri Rayon Sport hanyuma ni ikipe ya Rayon Sport ni ikipe ya Kiyovu Sport kandi bakuza kina match ni ikipe ya Marine nta mufana n'umwe uhari gusa ntabwo ari byiza Agari sawa. Gute nimye. Wenda bira motiva Marine. Yimye agenda itsindwa cyane. Bira motiva Marine n'umushaka kuza kubona 33 ariko byakabaye byiza kurushaho. Yongera indi mikino ibiri cyahitaga. Ntago ngira ngo nanga Kiyovu si uko ngira gute kuko n'umundi. No kugira ngo n'ubutaha niki ijya gukina igibanza imobiliza afana ibabwire ngo muze kwitonda. Kuko n'umundi umunyeshuri akosheje. Directeur amuharamvuye. Cyane. Cyangwa saka mu weekend ibyumweru bibiri cyangwa kimwe ntabwo ari uko amwanze ni ukujya mu bisubiro iyo bibi mikinite ubwo nabo ni umukino umwe bazavuga ati n'ubundi se ko twakuye ko twatsinze Apeli Apeli nubwo yabatsinze tugatsinda Rayon tugatsinda Rayon Kigali n'ubundi cyangwa se imikino ko twarangije igikombe tugifite reka n'ubundi tuzajya tujya kureba so reka rero twihute cyane wa mbere muri ziko biba ari rezilita niyo mpamvu tuba twagiye tubahitiramo rezilita zifite ikintu zivuze cyane zikakaye cyane reka twihuta cyane duhere kuwa gatanu twe twavuze twari dufite match ya police yararangiye na espoir kuwa gatandatu tuyigarukaho cyane nge na Jolie twari kumwe hano muri studio reka tujye kuwa gatandatu duhere ku mukino wari ukomeye cyane wabereye hano hafi ya Kigali ni Muhanga ikipe ya APR FC Jeff atuzanire uburyo ki cyangwa se ibice by'ingenzi byaranze umukino cyangwa se icyo bita highlight mu cyongereza duhere kuri uwo mukino niho tugiye guhera kuri match yari ikomeye iri na hafi ya Kigali turava i Huye tujya twisunika turava i Muhanga tujya i Butare mu karere ka Huye reka duhere ku mukino wahuje ikipe ya APR na Kiyovu ibitego bitatu bya APR ku bitego bibiri bya Kiyovu niko umukino warangiye Serije ni umukino ubutoroshye kubera ko Fazare bari banganyije bibiri bibiri urabyibuka neza Fazare turu APR ubwo isi collecting amanota atatu nubwo ngo mu manota atandatu yahuje Rayon Sport Prito APR na Kiyovu ikipe ya APR ikuyemo amanota ane kuri atandatu ni match akenshi usanga bavuga bati ni Kiyovu ifite abanyamahanga bakomeye ni Kiyovu ishobora kuba yarafashe sezo yabanje yariziritse kuri APR bagera nayo mpaka mu mikino ibiri ya nyuma ariko ikaba ari n'ikindi kintu kivuga ngo ese niba uyu munsi ufite abakinnyi beza b'abanyamahanga bari muri championnat tuzi ko ikipe ya Kiyovu Sport n'umwe makipe afite abanyamahanga beza Serge cyo nyirango turacyumvikanaho ikipe ya Kiyovu Sport niyo ikipe ya mbere ifite abanyamahanga beza donc bakomeye bashobora gukina amakipe zo gutana mu Rwanda atari n'abandi reka mbivuge ngo batubani ngira ngo arange savunika abanyamahanga bahozaho ikipe ya APR ibanzwe igitego iradukunda bitara batsinda igitego ikipe ya APR iraza iragenda ibyishyuro byose ibimaramo iza no gushyiramo icya gatatu kubera ko byagezeho byari bibiri bibiri nige na Clement umudefensi iraza atsinda igitego cy'insinzi match irangira gutyo ikipe ya Kiyovu ibuze atatu nyamara ku rupapuro mbere ko umukino utangira abantu baravuga bati
ikipe ya Perisha kuza guhangayika ariko birangira yiziritse bwa ku munota wa nyuma amanota 3 tirayabona nuko wabivuze nuko wabivuze byose muri rusange ku mukino wagiye ugenda muri rusange wabivuze ariko ni umukino wagiye ugaragaramo bimwe mu byo tutaherukaga n'ubundi cyane cyane reka tubyitewe nk'amateka kuko ni Bertrand aheruka gutsinda igitego ari mu kipe ya Gasogi United araciyemo igihe kinini cyane adatsinda igitego mu kipe yaramaze iminsi 623 na urumva ni imyaka igera kuri 2 na yego sibyo urumva rero ni umwaka umwe uri kurengaho amezi menshi hafi kugira ngo ibiri yuzure urumva rero kuri Bertrand byari ibintu byiza cyane ikindi kintu ni kuva Juvenal yakongera kurekura ino ekipe nubwo amere ekipe ya PFC sinzi ikipe ya Kiyovu Sport idafite Juvenal adahari ubwo kuva Juvenal yari perezida w'ikipe ya Kiyovu Sport ntabwo aperereza itsinda Kiyovu Sport kuko ubwo yafataga Kiyovu bwa mbere ntabwo bugeze bakina rero shampiyona y'amatsinda aperereye isi yari mu itsinda ririmo Bugesera yari mu itsinda ririmo Muhanga yari mu itsinda ririmo ndumva na Mukurana yari Bugesera Muhanga na Gorira hanyuma rero ikipe ya Rayon Sport ikipe ya Kiyovu Sport yari kumwe na Rutsiro yari kumwe na Gasogi yari kumwe na Rayon Sport urumva rero byaje kurangira ikipe ya Kiyovu Sport igiye mu makipe abiri ya nyuma wazamutse Rutsiro na Rayon Sport yego ubundi noneho kuri APR na kuri APR mu itsinda rya APR hazamutse APR na Bugesera yego Gorira na Muhanga ziza kumanuka zigiye mu munani wa nyuma byahise bituma ikipe ya Kiyovu Sport idakina ikipe ya APR baje muri shampiyona urabyibuka ko Emmanuel Okwi ndetse na Babedi umukino wa mbere baranganyije yego kabiri baza kuwutsinda ikipe ya Kiyovu Sport iza gutsinda umukino wa kabiri itsinda ikipe ya APR urumva ko kuva Juvenal yavaho yavaho nibwo ikipe ya PFC yongiye gufata ikipe ya Kiyovu hanyuma ikindi kintu ni Bizimana ni kuri muraza neza yego ni Ramadhan none atagiye kubabwira yuko match ebyiri bitego bibiri yes kuva mu United AS Kigali yaje muri APR none faze retura afite ibitego bibiri yes mu mikino ibiri ibitego bibiri mu mikino ibiri kandi ni ibitego biri gutanga umusaruro ikindi ni Clement mu defenseur ubona yuko ntabwo yarameze neza mu minsi yashize ariko yaje ariko Clement ntajya yiburira ntashobora gukina match eshanu ataratsinda igitego nta nubwo ashobora gukina match eshanu ngo dukomeze tuvuge twongere tuvuge ngo Clement ari ukuntu umukinnyi avuga ngo wenda ariko mvuge nk'urugero hari ubwiru ariko nubwo yakinaga imikino itanu ye myiza indi itanu ikaba ibibazo ukabona bakomeje kumvuga ariko Clement kumva yavuzwe mu itangazamakuru barimo banamunenga undi munsi aza ari hejuru tanze igitego cyiza cyane kabisa nige na akirema bityo rero kuri uwo mukino ikipe nka Kiyovu yari ifite amahirwe ku rupapuro mbere yuko match itangira hari uburyo donc icyo gihe iyo wari ufite amahirwe ku mukino ugatsindwa mukino ukawutsindwa n'ubujya ku gitutu kurusha umuntu wawutsinze atahabwaga amahirwe niyo mpamvu rero twegereye uwitwa Mateso Jean de Dieu ni umuntu wakinnye umupira muri shampiyona yo mu Rwanda aratubwira ese iyi match mwabuze iki mwananiwe n'iki ese igikombe mu kivuyeho hakiri kare ese APR mwakinaga nayo yakurushije iki reka twumve rero interview ya Mateso Jean de Dieu uyu ni umutoza uri gutoza ikipe ya Kiyovu Sport nubwo atari umutoza mukuru ni umutoza w'umusigiro cyangwa se interim coach cyangwa se umutoza w'agateganyo ariko ari gukora muri position y'umutoza mukuru reka twumve kubyo Kiyovu yazize nibyo abona muri macho donc byagiye bigenda na zimwe muri update ku bakinnyi batandukanye barimo Serumugo ari utaragaragara kubera ko abizi ko muri izi match Kiyovu iri gukina witwa Mbonyengabo Regis uvukana na Migi n'uri kwambara brassard reka tumwe Mateso Jean de Dieu tugaruke mu kanya tujye no kuzindi match zagiye zibera mu ntara mu mpera z'icyumweru mu mupira w'amaguru niko bigenda na Algeria yarayitsinze hasigaye umunota umwe nta kindi cyabuze sibyo ko habaye marikaje mbi none ahangaha ku gitego cya gatatu twebwe uko twakinnye nuko twari tuzi APR ahubwo twari neutralije match ubushize duhinganya 2-2 bari baturishije hagati natwe rero twabashije kumunateraliza hagati kugira ngo tubashe kugumana natwe baro ni nako byagenze ni nayo mpamvu wabonye twashyizemo mu kiyaba Abedi ni umukinnyi mwiza wowe wimbaza twari turi kumwe kuri entrainement ubona ko arimo gukora entrainement akavamo ntabwo ari yaba afite neza ariko ikibazo afite ubundi ni munsi y'akaguru mu bworo bw'ikirenge iyo akandagiye arababara antrenoma yakoraga yose yakoraga iminota 20 ubundi agahita akuramo urukweto akajya hanze akicara nta muceri Algeria yatsinze igitego kimwe hari hasigaye amasegonda
natwe dutsinze ibitego bitatu kuri bibiri niyo mpamvu ubwo ngo umupira ni gutyo bigenda oya hari igihe umuntu aba yicaye hariya ariko akabona yuko hari kintu agomba kuvuga kugira ngo nibura ahe message abakenye niko byagenze coach kuri munsi uwe mu defenseur Thierry Mogo amaze iminsi atanakina ariko Thierry yagize ikibazo ariko niyo mpamvu ikipe igomba kugira abakinnyi benshi kugira ngo hari abasimbura hari abarwara hari abona amakarito icyo gihe rero kuri cyo cyo ntakina kivuga kubera ko abahari babashe gukina Asigari ari ya mbere yatakaje amanota hanyuma Kiyovu nayo iratakaje Resport nayo yatakaje twebwe kugeza ubu ngubu nta muntu urabona igikombe nyamukuru twebwe gisigaye nuko tujye gutegura imikino yindi sigaye Kiyovu ntabwo irava ku gikombe Yesa mwumvishe Kiyovu ntabwo irava hehe ku gikombe ko nibyo Vagati kabisa. Hago. Mupira nyine wakina bawurenze kamvuge gutyo. So reka tuve kuri iyo match muzi zaziteganyijwe za zikomeye muri kwa gatandatu. Hanyuma tujye ihuye urumva Jeff atuzanire amashusho ya Rayon Sports na Mukura turebe ibyabereye hari hepfo ibaje si ibwami. Ibwami ni Nyanza. Ku gicumbi ki? Inyanza ni gicumbi ki? Kintu kintu ziki? Ibwami ni Nyanza. Ibwami ni Nyanza. Ihuye. Ibwo ngo guharya bahita gute. Ni hari umuco se si wari mize. National. Ni zari ko ibwami ni Nyanza. Ibwami ni Nyanza. Imuhanga se. Imuhanga? Eh. Manga ni mu ni munduga. Hanyuma rero kuri uwo munsi kandi ikipe ya Rayon Sports yanganyaga n'ikipe ya Mukura Victory Sport gitego kimwe kuri kimwe. Imikino ibiri muri championnat Rayon Sports na Mukura bagabanya amanota. Mu manota atandatu buri mwe atwaye abiri abiri. Andane barayatakaza bose. Bayatera mu kirere. Ikintu wa mbere wabaye bibiri. Byari bibiri bibiri. Nubwo byabishoti bya mukogotya. Ya mukogotya. Eh, ari kuri mizinga Adolphe akiruka. Ah, nakoza akazi ariko kwera. Eh? Ubwo rero ku munsi w'uwo gatatu n'ubundi ikipe ya Rayon Sports yafunguye amazamu n'ubundi igitego cya Musa Kamara, ni umupira Ruvumbe yateye kufura. Ako mujama yaboneye mukuru. Kuva na kera. Eh. Uzi ko nigiye batwara igikombe buri mikino mikeya batsindiye mukuru ihuye. Kaje mutozi vame nahita avuga ngo nagashagukira na Rayon Sports ngo kugira ngo batamutwarira igikombe kamara bakubise bibiri cyane ubu igiye akuramo ibirozi akuramo ibirozi mwiza nira zamu n'ubundi yateye iki gitego ubwo gatse akabatsinda igitego nira zamu n'ubundi urumva icyo baje kucyanga rero ya rwose none ati yaravuze ati rwose habayemo offside ariko wari biye offside ukabira kwera ko yashituye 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 umupira ikintu kinatangaje umaze kugerayo ikintu kinatangaje n'uburyo refa urukumva Kitangaje no buryo refa yarebaga yari inyuma ya Kamara neza. Yari bari bari kumwe. Yari inyuma ya Kamara gutya baringaniye. Kine gitego. Hanyuma rero igitego cya Musa Kamara ku munota wa 10 cyaje kwishyirwa na Nsabimana Emmanuel ku mupira hawe na Habimaro Vincent. Ikipe ya Mukura zamukanye umupira bumeze mu contre-attack. Vincent arawufunga awusubiza inyuma. Ebana uyu mwana Nsabimana Emmanuel bavuye muri Nyanza wari winjiye asimbuye ahita arekura umuzinga rero birangira azi umupira cyane ariko ikintu nemeye niriya geste ya Vincent areba wayibonye abona ntari buce subiza inyuma gato reba yanze kujya kugira na Eric yanze kugira na Eric aravuga ati ariko urumva n'abakinnyi bakuru kandi ikindi kintu n'umukinnyi cyane burya bikoze na pressure ye iki n'umukinnyi cyane muri mediana burya umukinnyi cyane yataka ntago ara yahugura ajya kubyigana yanakamvina kakamvinyisha imoso bagakora mo penaliti cyangwa akabunaga hanze ariko ntabwo yahugwa n'ibishoboka ubwo icyabaye kuri Rayon Sports nuko bya bindi twavugaga uburyo bagomba gukina Master yaje hagati nubwo yaje kuvamo nyuma Eric na Felicien bakina muri Axe uko twari twabipanze kwako niko yabigenje Eric na Felicien bari muri Axe hanyuma Master azamo hagati nubwo nyuma yaje kuvamo kubera ko kiriya gitego uri umupeta umupira yawukiniye niho Master yagombye kuba ari kuko yagomba kuba hafi y'abadefenseri bahise banamukuramo directive habe impinduka nyinshi cyane yarasimbuje abasore bazamo Pascal bazamo donc reyo byageze aho ngaho umukinnyi mutoza aravuga tereka n'abandi bakine tereka nshyiremo n'abandi nabo bikinire turi ntabwo ari umukino wabashije kureba ariko twacha kureba umukinnyi twa Ruvumbu Ruvumbu ntabwo araba ijana ku ijana ariko ni umukinnyi ahantu afata umupira hose awutanga hashatse icyo ngo kigomba kuba ukize wenda nari buze kwirukanka ngo aze kwirukanka ngo wenda aze kubyigana n'abantu ateze ibibazo ariko ahantu awufatiye n'ahantu awutanga ababishaka
akonya muri Rayon Sports ramutse uyigumije Kamara akomeje kwataka Kamara azabafasha kubera ko imipira niba ruvumbara aho hafi imipira kugira ngo igere muri mu gice cya attack biroroha cyane ntago bisaba ko aba forward cyangwa se bari gukina imbere ari babiri bagaruka ruvuga ngo ikipe ya Rayon nk'ubu ngubu nuko bagize crise bakaba badafite onana iyo baza kuba bafite nkundi muntu noneho unyaruka cyane kuri onana wenda bayihuta cyane byari gufasha ikipe ya Rayon Sports kwataka cyane ikipe ya Mukura kwera ko ni Mukura nayita kwataka cyane ikuzumwe atagomba kuba onana Kamara na Haji nyuma bagakena Ruvumba akaba ari ku 10 hanyuma umugenzi uzaba yakize mbirizi akaba ari mbirizi muri systeme ya 4-3-3 na Osaruwe n'undi wundi wenda ushobora kuzamo mu gihe umwe muri abo ngaya yabuzima Osaruwe na mbirizi bakinye imbere ya nyuma Ruvumba byaryoha cyane kurusha hanyuma Ruvumba icyo gihe wabizi ko uwagira ikibazo aho ngaho ba master barahari bafite bandikwa bahari nuba ngo akuzanari benshi yabiryoshye zanari ngo azatuma atamwirukanura hazi gikombe cy'amahoro makipe azahinje bakiye bose bazabahari bazabaragarutse bose bazabahari so reka rero tuve aho ngaho mbibutse ko inzoga siza abato by the way mbabwira ko rero nibuganira n'abakuze cyangwa ababyeyi n'abarezi babwira ngo inzoga ntirera kandi nibuganira n'abana bari munsi y'imyaka 18 babwira ngo irinde inzoga nibuganira n'abagurisha inzoga babwira ngo wigurisha inzoga abato kandi nibunywa inzoga uri mu herengeje imyaka 18 umwe mu rugero hanyuma ndabwira ko inzoga uri munsi y'imyaka 18 byemewe mu Rwanda anako kandi guha inzoga abari munsi y'imyaka 18 bihanwa cyane kabisa hanyuma nkubwira kuko kandi gucuruza inzoga ku batari imyaka 18 bihanwa n'itegeko hari amategeko rero hana ari itegeko ribuza abantu bakuru guha no kugurisha abana cyangwa se under 18 inzoga hari no kandi hari itegeko ribuza abanyeshuri gukoresha no kunywa ibiyobyabwenge inzoga ritabi n'ibindi byose byangiza ubuzima hakaba ni itegeko ribuza abantu gusindira hehe mu ruhame kabisa ubwo rero mbabwira ko RBC ariko ikubwira ko rero ugomba kujya muri gahunda ya inzoga siza bato ano kanumbwira ko umusore nawe nkumi ese wabuzi ko muri iminsi turimo urubyiruko rwo basohoye cyane na virusi itera sida bwo ni impamvu Rwanda rwiyemeje kwifatanya n'isi yose gutangiza ubukangurambaga bushingiye ku munsi mpuzamahanga wo kurwanya sida ku nsanganyamatsiko igira iti rubyiruko tube ku isonga mu guhangana na sida ere guzima buzira sida ni ishema ryawe ubutumwa ni bw'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC cyangwa se Rwanda Biomedical Center ubwo rero mwirinde sida mwifate nibyanga rero mukoreshe agakingirizo aho kugira ngo muze kubura ubuzima serije yes niko ibintu bimeze n'ubundi kugira ngo uze kubura ubuzima wahitamo gukoresha agakingirizo kubera ko nta kintu kiza bura mu buzima nko kugira ngo wowe ukomeze kuba uri safe kabisa so hanyuma rero nyuma ko tuganire kuri uwo mukino wabaye kwa gatandatu urumva haraciyemo amasaha 28 ntabwo twari kuvaho tutagize ikintu tuvugaho mu buryo bwa rezita zo kuwa mbere reka twumve hari ingingo Francis Christian ko wagiye gukina iyo match waravuye kuri pressure yo gutsinda Musanze ukabuje kuri mukuru ukabongeye gufrena byagenze bite habuze iki ese muri iminsi Rayon Sports irasabwa iki aravuga ko ngo hakenewe abakinnyi bafite experience nibo abanga babura n'umundi bari hanze donc babavunitse ati Rayon Sports ikeneye abakinnyi bafite experience kugira ngo tubashe guhangana n'amakipe n'umundi afite abakinnyi bafite experience reka twumve hari ingingo Francis Christian kuri muri studio za stade Huye kuri stade urabizi ko ibintu bisigaye bimeze neza hari mikoro n'ibintu byose babisetinze reka twumve tugaruke mu kanya yes no kugenda ugiye kubaza reka twumve hari ingingo tugaruke mu kanya novuga igice cya mbere twakinye neza twari turi rugrupe neza dushobora no kubona igitego novuga mu gice cya kabiri twagerageje gustabiliza match yacu kugarda igori ryacu ariko muri football bibaho muri contre attack bashobora kutuboramo igitego ariko uravye mu gice cya mbere twakora dufite avantage iri konseka kuko twatsinze igitego kitari orje umusifuzi ntiyashobora kucyemera nibaza yuko no mu mutwe vya twafexe cyane kuko abakinyi nagerageze kubagarukana muri mood ariko match ekipe ya Mukura ni ekipe yakinye neza ni ekipe yashoboye guprofita na ku kibuga cyabo bamenyereye uravye ngene mu gice cya kabiri bakinye no vuga yuko bakinye neza yari kuropositiona abakinyi bacu bo hagati na bo ku ruhande kugira dushobore gukrea kandi dushobore gukrea plus ama occasion kuko uravye uko match yari kwiragenda twatsinzwe igitego gihe ekipe ya Mukura itari kwiratumenasa novuga twankishije igori rishatse kwinjira riringira ariko nuko uravye naho kuravuga imbere y'igitego wovuga uti occasion baronse za rizingahe hariho kugumana umupira no gukrea occasion hamukavuga uti
ekipe yari kwirakurusha icyubara kukurusha ariryo wahisemo ukavuga ati reka tubabloke hariho nta danger ihari ukaraba eske gardien wacu yakoze save cyanke yagize iki kwabona yuko equilibre yari hari hama ikindi kintu cyo kuvuga gusimbuza no vuga uravye abakinyi dufise ukaraba nahantu twari dukeneye gusimbuza par exemple Rafael hari minota ategerezwa gukina kuko niwe mukinyi wenyine no vuga twari dufise hagati yashobora gukina ariko hari minota twari twamuteguriye gukina kuko avuye mu mvune igihe kirekire ntidushobore no kumutakaza ku yindi mikino ikurikira ukaraba n'imbere ngene twari twateguye Prince n'abandi bose bashoboye gusimbura no uvuga timing nuko abantu bashobora kubona yuko umuntu yasimbuje kubera igitego kinjiye ariko hari ibintu tuba twateguye kubera dufite championnat ndende kandi dufite n'abakinyi benshi bavunitse kandi hari abavuye mu mvune dutegerezwa gutwara buke buke urabona yuko aracyabuze fitness ya mamachi kuko yashoboye ku novuga vers la fin yarushe ariko ni bintu turiko turategura kene ya mamachi kandi n'umukinyi afite experience n'umukinyi novuga ashobora kudufasha cyane n'umukinyi novuga turiko turagerageza guha iminota myinshi kugira turabe yuko prochainement fitness ishobora kuza ashobora kudufasha gukriya no gustabiliza muri ligne médiane surtout uravye ningene équipe yacu twatakaje abakinyi benshi muri ligne médiane nico kintu rero nariko ndagira tukagerageza no kumuha umwanya munini yakugira ashobore kugira iki cyambere no vuga naho abakinyi baba baye dusa abakinyi benshi bagize no kuvuga twashoboye kongeramo abakinyi babiri ariko uravye ni match sinzi ko muraza kuraba amashusho iyi match turakuba twayitsinze kuko twatsinze igitego cya kabiri baracanka kandi cyari igitego abakinyi bahari barakinye barashoboye kwiadapta ariko nuko yari presque origine nkia difference irahari nk'imetero zibiri kuko uravye ahantu kamara yaravuye n'umupira ahantu bawutereye uravye depart y'umupira ariko nuko football dutegerezwa kwiadapta hama kubakinyi twongeyemo Eritier n'umukinyi wa experience n'umukinyi twaguze tuzi hakaba ariho nujya muganda yaje nawe ashobora kudufasha ibindi kuko nawe twashoboye kumubona igihe twakina match amikarenga nibaze yuko nabo bazoshobora kutuzanira plus kuko uravye turakeneye abakinyi ba experience bashobora kugira difference muri izi match zikurikira cyabakinyi no vuga abo dufise nibo tuzokoresha hari abakinyi bashobora kuba bavuye mu mvune bashobora gutangura imyitozo buke buke harimo Arsene hakabamo na Mbirizi bashobora kuza gutangura imyitozo buke buke hakaba ariho na Paul Were nawe nyene yaragize imisi mikeya atanguye kwiyantrena natwe nawe nyene ashobora kugaruka ariko sinibaza yuko cyane cyane Arsene na Mbirizi dushobora kubakoresha cyane muri kuba kubespectinga muri match ya Kiyovu Paul Were no kuraba eske fitness yimeze gute eske dushobora gukina ashobora gukina match ya Kiyovu nibaza ni muri abo bakinyi batatu nujya mukinyi mushasha twaguze tunifoko tumuraba turabe eske yari muri activity eske arameze afite fitness imeze neza kugira turabiko nawe ashobora kudufasha nibaza yuko uravye muri rusange turiko turakompoza ni bihari ukaraba tukagereza guhuza ibintu byose kugira dushobore kuronka intsinzi.
Singayo nguko rero hari ingingo mu kinyarwanda mu kirundi kivanze n'ikinyarwanda urumva ikirundi kinyarwanda ni nkari bimwe nta kintu kirimo kitari hanyuma rero niyo mikino yabaye mu gihe ikipe ya AS Kigali yagayikiye ingoma itsindwa itego gitego kimwe na Rwamagana City mu gihe Sandres yanyagiwe na Gasogi bitatu ku busa Musanze rero singa rutse igitego ku busa hanyuma Tenseri ku munsi w'ejo atsinze manini ibitego bibiri kuri kimwe mu gihe Bugesera na Gorilla banganyaga ubusa Gorecă bătuire cu bătuire sofa, cu cei pe apel buni am bremat amândoi totul nane. Ai stigări ni a câbi numai totul nătătu. Gasogi nu este dificil totul nabi de azi am mutat cine gasogi. Mezeneza cine? Felicitări o cabisă cu lui gasogi na timu ia abo. Urumva. Etenser buni a gata nătătu. Na manotam cu niani cienda. Chiu buni a gata. Polisi ngiyo. Kumunani. Ma kunyanani. Sanza yarangiri kumwanya wa 10. Eh ngiyo rero. Sanza nitangiye zitanga umwanya. Ndikipe igomba siko nta kipe igomba gutanga ahubwo siko polisi yagize umwanya ariko zagize shampiyona kumwanya. Kuko polisi reba amakipe iri inyuma hera ku kipe ya Gorilla ifite 22. Mwendere geste kuri polisi itakaje rimwe. Zira ziri inyuma zimwe zikagenda zibona amanota zete zicaho direct. Cuma Gorilla itsinze match igira 25. Polisi mugiye aba yatakaje 28. Ya ariko rebe Tenseri ifite amanota 29 cyane ikipe ya mbere ifite amanota 38 difference ya 5 eh noze urumva bibitakomeye kuva ku mwanya wa 3 uzira motivation y'ikipe ya Tenseri bivuga iti anytime twabana no twisanga muri 3 je nabi kugiye ko uyu mutoza ajya yitwa Rajab bizumuri Rajab nabi kugiye ko azama azageza yavuze ko azatsinda muri match 5 zose zikurikiranye so reka rero twumve ubutumwa bwa Interco Feeds ndetse na Sofarite tugaruke mu kanya tuve mu mpira w'amaguru tujya mu yindi mikino itandukanye reka twumve ubutumwa bwa Interco Feeds ndetse na Sofarite tugaruke mu kanya gatoya cyane Super Flash bakuzana ikirungo kitwa Interco Feeds kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Interco Feeds iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Sofalite Business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyamahoteli na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Sofalite Business iragwere ku busirimu bukwiye wawe baraguhurugira ubaje mu rubaho rutagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe biramba n'umurimbo bikaguhesha ishema mu bandi Sofalite Business ni kukinamba kukarompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya Itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofalite Business World of Furniture Yes ngayo nguko rero Sofalite Business ndetse na Interco Feeds cyane kirungo kabisa kirungo gituma inkoko itera umuntu byabona rebaga ni gutya reka bibaho cyane hari gihe birakugora cyane hari gihe nyine bi nge biza mbere yuko so reka rero mbabwire ko ntabwo bishoboka umwami w'ishyamba Reka nkubwira ko haburi iminsi 6 urumva uhereye uno munsi kugira ngo iri modoka ya 6 imodoka ya 7 ibone nyirayo kuko ya 6 yamaze kugenda uziko ushobora kuba ari wowe usigaye ushobora kwegukana ngo ni gahunda yatsinda pe twageze promotion yatsinda pe ariko disuye ni tuzatuba turimo turanavuga ni tuzatuba turimo tujya tugana mu makuru imikino agiye atandukanye ubundi buri abantu babiye ko kureba kuri za scroll bakareba ko ari amagambo yanditse munsi hano munsi mu kiganiro tuba turimo turakora bajye bagira banasoma umuhondo abari amakuru tuze tubavuga atsinda pe tunabaga ko nayo makuru tujya tuvuga mu mwana yaso ibyo biriho hari hasi hanyuma rero harabura iminsi 6 rero uyu munsi kugira ngo imodoka ya 7 ibone nyirayo hango ni muri gahunda ya atsinda pe kabisa hanyuma rero kugira ngo winjire mu banyamahirwe begukana imodoka muri tsinda pe urumva tangira uguri token yawe uyu munsi kanda kanyeri 5.39 urwego maze amafaranga 500 abe yahindura ubuzima bwawe kuri wa mbere abanyamahirwe bamaze kugura token zabo baratsindira ibihembo bitandukanye ruvuga ngo abaziguze ejo donc muri bya bihembo bya buri munsi urukumva kuri wa mbere rero barahabwa miliyoni imwe iratangwa imashine idoda yagarutse iratangwa mudasobwa computer
iratangwa smartphone eshanu ziratangwa smart TV kumwe na full kit zayo kabisa bwo harimo bluetooth speakers ndetse na decoder cyo kimwe n'igisahani hanyuma kandi hanatangwa magari atanu ahabwa abanyonzi abo nabagiye muri promotion ejo hashize gongo arazo gwengwa 14 14 undi ataraza imashini na laptop cyangwa se na mudasobwa babagari 12 gwengwa 12 ngo rero hajemo imashini doda ndetse na ni mudasobwa na mudasobwa muri tsinda pe rero imvura y'ibihembe iracyahari ntaho byagiye aka kanya rero ukanza kanya ni 5-39 rwego ujye mu banyamahirwe bazatsindira ibihembo ku munsi w'ejo kwa kabiri kuko ni buri munsi ibihembo bitangwa hari miliyoni imwe izatangwa ku munsi w'ejo hari na miliyoni yandi twitiye amene rivali izatangwa ejo hari namagara 5 n'imyonzo zatangwa ku munsi w'ejo smart TV na smartphone eshanu ngo ejo mu bihembo bizatangwa uyu munsi ukanza kanyari 5-39 rwego urage muzatindi bihembo nkubwiye miliyoni imwe miliyoni merivari amagara 5 y'abanyonzi smart TV ndetse na smartphone eshanu zatangwa ku munsi w'ejo kanda kanyari rero uyu munsi 5-39 rwego ujye muri abanyamahirwe bazagira gute bazabona ibihembo kuri uyu wa kabiri bazabona ibihembo kuri uyu wa kabiri gahunda ni kanda kanyari 5-39 rwego ibintu kurikiza amabwiriza abatsinda n'abamagogo buri munsi samaya z'umugoroba kuri RTV Magic FM Kigali Channel 2 Magic Sport TV ndetse na BTN TV muri weekend bikorwa saa 11 z'umugoroba mujye mu yindi minsi bikorwa saa moya nimero hamagara abanyamahirwe abatsinze wowe iguhamagara wowe yo watsinze babwira ngo uzaze gufata ibihembo byawe 0792 400 iyo wahamagara wowe sasa noneho mujye ugize ikibazo 0-8-8-0-0-4 hindura ubuzima bwawe hamwe na tsinda pe twihuta cyane rero mu marezilita tujye mu mukino wo gusiganwa ku magare ku munsi w'ejo basozaga Heroes Cup kabisa iryo ni irushanwa cyangwa se irushanwa ngarukamwaka ryo kwizihiza ubutwari ureba kuri screen yitwa Nirere Xaverine akaba ari mushiki wa Ndayisenga Valence ni mushiki w'umuntu watwaye Tour du Rwanda ebyiri zikurikiranya 2014 na 2016 etwa Tour du Rwanda niyo munyarwanda watwaye Tour du Rwanda ebyiri zikurikiranya soye twaye bwa mbere Nese naguzi ko imaze kuba kwandikwa na UCI kuvanya muri UCI niwe witwe bwa mbere hanyuma rero kuri iki cyumweru barasozaga imikino witwa Tuyizere Etienne akiri ikipe ya Benediction uyu nguye niwe watwaye mu bagabo ibirometero 116 rero hanyuma ni Les Xaverine atwara mu bagore hanyuma rero mu byiciro bitandukanye mu bagabo cyangwa se abayelite bari mu durungwe niwe Tuyizere Etienne umwe mu bana mbona ko bafite ahazazaheza kubera ko ni umukinnyi ufite imbaraga afite pace agira ishyaka ridasanzwe urabona ko azaza gusimbura abantu bamuyize uyu nguyu ubundi ni umupeti mugereranya na Uwizeyimana Bonaventure uramuzi watwaye la tropique yatwaye Tour du Cameroun la tropique yari itwaye 2014 hanyuma rero Tuyizere yakoresheje amasaha 3 minota 15:55 mu kilometero 116 akurikirwa na Habimana Jean Eric amusiga umunota 1:3 Masengesho Vainqueur wa Benediction asiga umunota 1:3 guhanganya ibihe na Jean Eric Nsengimana Jean Bosco Maestro ufite Tour du Rwanda 2015 yasizwe iminota 2:13 abwo kane uwiduhaye aba uwa gatanu bamusize iminota 2:20 dore Jean Bosco amubonye Maestro mu bagore bari elite cyangwa se mu cyiciro cy'abagore bari elite cyangwa se abona bavuga ngo bari mu cyiciro kisumbuye ni Alex Xaverine yakinaga nta kipe kubera ko nta kipe afite ubu ngubu afite yakoresheje iminota mu birometero 1918 yakoresheje iminota 3 iminota 7:25 Mukashema Josiane wa Benediction abu wa kabiri amusiga iminota 10:25 Mukashema n'uyu nguyu hanyuma witwa Mwamikazi Jazir wa Les Amis Sportifs Rwamagana bamusiga iminota 10:18 hanyuma Marite Ntakirutimana yakinaga wenyine nawe aza asiga iminota 27:55 Claudine Tuyishimire wa Bugesera Cycling Team asiga iminota 27:17 hanyuma rero mu ngimbi zakinaga ibirometero nabyo 1992:18 niyo Nkuru Didier wa Kayonza yabaye wa mbere Ntirenganya Moise wa Les Amis wa kabiri uhiriwe Espoir wa Nyabihu abo wa gatatu Fabien wihanganya abo wa kane mu gihe Shyaka Yusuf yabaye wa gatanu ni wasine Elimaye uyu nguye yitwa niyo Nkuru Samuel hanyuma mu abangavu bakoresheje ibirometero 39:18 Byukusenge Mariata wa Bugesera ahangaha Bugesera yose Bugesera niyo yatwaye imyanya yose kuva ku mwaka wa gatanu Byukusenge Mariata wa Bugesera we wa mbere Uwera Aline wa Bugesera amusiga amasegonda 3 Charlotte iragenda wa Bugesera amusiga 3 Ingabire Domino wa Bugesera bamusiga nawe asiga iminota 12:14 dore Bugesera ngiye dore uko bakurikiranaga ubundi no Bugesera yibera mbere
iragukuzi gakora pelote gakora breaka wikataka byose byose bikorarira mubangavu rero na Clementine niyo kwizera bugesera niyo bigaragaje mubangavu bugesera bangavu bayo bari hejuru cyane hanyuma rero reka tuve muri mu magari tujye muri volleyball no bakinaga irushanwa nk'iri ngiri n'ubundi ry'ubutwari ikipe ya Rege yihaniza Gisagara mu 6-3 kurabira match y'umuriro serije abantu bari bye volleyball ku munsi wejo finali zejo Ya baringi ya Gisagara na Rege. Ya bi happen na four front. Ya pa pa pa. Twararyohewe cyane. Ariko match ari ryoshye cyane kurusha ushize ku munzani. Donc buryohe bwari burimo. Match ya appel y'abagore na four front. Umupira wa 3 tutaragera hasi. Deka ari kamba na roho. Ibiro bivuze ubu wabakuramo. Ku munsi rero ikipe ya Rege jo yihanije Gisagara. Nyamara iyi match Niumva ngo yaba atatu kurabira umva ngo wenda Gisagara yaragayitse. Rege yarabanje kubita amasatu abiri ku busa. Bahinduranye ikibuga. Gisagara azamukira yishyuriye avana amabiri. Bajya Seuru birangira rero ikipe ya Gisagara byanze ariko ni Gisagara kinaga idafite abakinnyi bakomeye. Sylvestre ni yarahari. Ndese Sylvestre ni yarahari. Cavaro ni yarahari. Ubushize bakina ubushize bakina ne bari bahari. Bari bahari ariko menye ko Cavaro yararwaje mama we. Ntabwo yarahari. Ntabwo mu mantaro ntabwo yarahari. Kipu kubise kabiri. Hanyuma rero ni gutyo ni imikino rero yitabiriye n'amakipe ane ya mbere muri buri kategori batangiye muri kimwe cya kabiri bahita bakina na finali rero ubwo rero ni ko gahunda zagenze kabisa Rege ndetse na Kwizera Pierre Marechal bakomeza kwigaragaza naho kandi ikipe ya Pierre yongeye kwereka amakipe ko bitoroshye hanyuma rero ni gutyo byari bimeze hariya muri volleyball kabisa hanyuma rero reka tujye mu cyiciro cya kabiri cya football muri iminsi maze iminsi nkurikira icyiciro cya kabiri ngo ndebe gahunda zawo byifashe bite ariko ari mu petit twa Karikeza ura mu petit wo kuri RC huguka gye ndashaka kuza mu kanya ndaje muhamagare ndashaka kumugurira akantu kabisa ari gukora ibintu byiza cyane ibandi kintu kitwa ikijyanye na division ya kabiri uwo mu petit binakorera muri tugrafike ira group rero nayigezemo ira group nawo irimo eh ya makuru y'icyo cya kabiri narabo nayigezemo ndagusaba ibigemo nabaye inspired n'icyo cya kabiri Ndabwi none sivuye kumubwira ahantu hose ariko yaguha. Ahantu hose arayaguha. Sigiri. So, ubwo rero ngiye mu kanya mubwira ko nje kumutamiza rwose. Ze kumugura aka. Hanyuma ikicho cya kabiri bageze ku munsi wa 10. Ariko twa twarakoranye. Eh, batuzanira amashusho ya Vizio na La Jeunesse banganyije ubusa ku busa. Yari derby do Kigali ngiyo ngo ku stade Mumena. Undira niyo match ikomeye. Ira match ari komeye cyane. Muri ditu niyo match ikomeye. Eh. Hanyuma hakinwe imikino umunsi w'amatsinda, itsinda rya mbere n'itsinda rya kabiri umukino. Eh. Fizio ko nangiye kwiryamamo ubwo rero umukino utegerejwe cyane no waruhuje rero Vision na La Jeunesse derby do Kigali banganya ubusa ku busa muri ritsinda kandi AS Muhanga yatsinze Vision bitego Vision Jeunesse Nouvelle bitego biri ku busa ikipe ya Impesa na Ivoire Olympique kimwe kimwe a Sport itsinda Kirehe igitego kimwe ku busa mu itsinda B urumva iyo ni match ya 0-0 ko nta gitego cyagiyemo mu itsinda B iri tsinda B ni ryo match yahuje Nyanza Sibyo? Nacha uje na Nyanza na Rugende. Nyanza na Rugende. Jeff nawe nayimuhaya na Amerika Nyanza kuko yari bimeze. Eh. Byari umuriro. Eh, nayo ndumva amashusho. Amashusho nda ifite Nyanza itsinda. Uko ni match navuga ngo ibara kubera ko habonetse ibitego. Muri iri tsinda dore ngiyo. Inyanza tayari naho nari nikoreje yo ndareba ndavuga nti ntago nataha ubusa. Gicumbi kimwe itsinda Hirozi Amagaju anyagira intare bitatu ku busa Nyanza niyo ngiye mureba yatsinze Rugende bitego biri ku busa Esperance kimwe kimwe na Dewinazi uyu munsi muri ritsinda Alpha irakina na Gasabo Dewinazi yanjye se kuri Miramba baza kwera none ubwo rero igisigaye nuko kugira ngo reko makipanya hagaze Jeff yabazanira inonde arutone rw'itsinda A urutonde rw'itsinda B mwirebere ko makipe yanyu mukunda murarebe ko makipe yanyu arahagaze dore ni match zirita ngize twari yarigaragaje itsinda Inter Force AS Muhanga 2 na Vision Jeunesse Nouvelle Impesa na Ivoire Olympique a Sport na Kirehe ndetse na Jeunesse cyo kimwe na Vision izo ni itsinda rya mbere A ubwo wenda baratujyana no kuri B murebe hanyuma bereke nuko amakipe yanyu ahagaze kugira ngo murebe uko gahunda zifasha hanyuma AS Muhanga imeze neza kurutondi ihagaze neza cyane ahubwo Vision aryiri menye Vision tangiye kumanuka kandi iryo ni itsinda AB kabisa uyu munsi mu itsinda B Alpha irakina na Gasabo itsinda rya mbere ikipe ya kabiri ni ikipe ya gatatu ni ikipe ya kane zose ziranganya amanota cyane 17 ugero ni itsinda riyobowe ni itsinda AA riyobowe na Etwari ifite 28 ikurikira na La Jeunesse ifite 17 difference y'amanota 7 attention AS Muhanga Vizio na La Jeunesse baranganya amanota 17 Ivoire Olympique Kirehe baranganya 13
ariko Visage na Silver ntabwo iri kure ifite 12 hanyuma amakipe ari Interforce Impersonal Sport bo urabona ko basa naho begeranye cyane kuri kuri difference y'amanota abiri hagati ya Interforce na Impesa mu gihe hagati ya Aspor na Interforce naho harimo manota abiri mu gihe hagati ya Visage Jeunesse Nouvelle na Aspor harimo manota 3 urumva ko hari indi bato iri inyuma reka batyane ku itsinda B sasa itsinda AB riyoboye n'Amagaju ufite manota 25 Gicumbi 23 Nyanza 18 Intare na Zakari na 15 icyo ni igice cya mbere cya Big 4 mu gikindi gice kirimo amakipe no ntanganya Gasabo 10 The Winners 10 Arufi 10 Urumva amakipe atatanganya reba Esperance irarushwa rimwe n'ayo makipe atatanganya none nayo ikarusha abiri rugende mu gihe Heroes iyo iryamye ku mwanya wa nyuma n'amanota ako gasabana nuza gasabana na Arufa zifite imikino zigomba gukina ari cyane ntacyo ruzo guhindura ku rutonde Arufa ifite match mu kanya Arufa ni intsinda So reka twirukanwa cyane twigira mu mikino ya cani kabisa mu mikino ya cani basoje imikino ya kimwe cya kane mu mpera z'icyumweru Madagascar itsinda Mozambique ibitego bitatu kuri kimwe yihuta cyane ibitego bya Madagascar byatsinzwe na Solomon Pionona Koroina Razafindranaivo Kuna tachimu nani, wa mutara mwacu. Jean-Yves, man of the match. Hanyi mitego cha kabiri cha Madagascar yatsi nguwe na Jean-Yves Razafindra Koto, wanatari tatu na kari nguwe. Inani kari nguwe witwa Maricio Lavero Monantoya, achira mikini jitego, jitego cha Mozambique, rukumi cha yatsi nguwe na Isaac Carvalho, kuna tamo nguwe na kani. Man of the match yabai Adria Mirado, Arohasina, Andrea Nirmanana, mwenye Madagascar, Mozambique biratashye. Umukino wasifuwe na Samu Ikunda, wa Niger na Ghana Ghana yarakubiswe vibaya sana tego biri kubusa tego biri bya Niger tega amakipe afite abakinyi ba Niger igira muri demi finale tega amakipe afite abakinyi nkungu ndeba nka Ghana Ghana yagiye mu kizi abakinyi ba sa abakinyi sagiye yikura mu babanze gukina ibindi bihugu cyane hanyuma baratwiriye mu makipe hanyuma ibitego byanjye byatsinzwe na Imarana Seyini Dani Balo mu gihe igitego cyake cyatsinzwe na Bubakari Hainikoye wanabaye man of the match ubwo rero witwa Samu ikona no sifu mukino imikino ya kimwe cya kabiri yatangiye ku tariki 31 kuri wa kabiri Algeria na Niger saa 12 nindi yitambuka hano seri Algeria Niger Algeria Senegal Madagascar rurambikana hanga ikipe izava hanga muri zingizi zabikome Senegal na Madagascar yee saa 3 ku munsi wejo Senegal Madagascar Senegal ico umuntu sha ubwo rero umwana wa gatatu bazawukina umwanya wa gatatu bazakina kwa gatanu none ikintu gitangaje wajya ngo ni under 20 cyane ubona n'abapeti nangira kuko nabibonye aba makipe yose bakinisha bakinyi bakiri ba abana bato kabisa nikigaragara ko abana bato cyane kabisa ubwo mu isura ko ari bato kabisa umwanya wa gatatu rero bazawukina kuwa gatanu amakipe azatsindwa ejo bazakina kuwa gatanu umwanya wa gatatu hanyuma rero finali zakinwe kuwa gatatu tariki ya kane Gashyantare 2023 hanyuma tuvuga ngo tujye muri shampiyona tujye mu Bwongereza shampiyona ntabwo bakinaga kuwa gatandatu bakinaga ikitwa FA Cup round ya kane cyane hanyuma rero twabigarutse kuwa gatandatu hanyuma Preston North End yatsingwaga na Spurs bitego bitatu ku busa Hwang Mi-san 59 mu gihe Arnaud Danjuma yatsinze igitego ku minota 87 Manchester United yatsindaga Reading bitego bitatu ku busa bitego bya Casemiro ndetse na Fred Casemiro na man of the match ku cyumweru barakinaga Brighton ndetse na Liverpool ibitego biri kuri kimwe Stoke City bitatu kuri kimwe na Stevenage ikipe ya Wrexham inganya bitatu bitatu na Sheffield mu gihe ikipe ya Tottenham nani ikipe ya Derby County uyu munsi iza gukina n'ikipe ya West Ham ikina na Derby County saa 3:45 hanyuma mbere yuko ntumika mubwire ko muri shampiyona y'Ubutaliyani barakinaga ariko habiri ibitangaza bikomeye cyane Atalanta yatsinze mudori ibitego biri ku busa ubwo ni mu Butaliyani Cremonese itsindwa na Inter ibitego bibiri kuri kimwe ku cyumweru Juventus yatsinzwe na Monza ejo bibiri ku busa half time byamaze kujyamo iburukuni bibyishyura Napoli itsinda AS Roma ibitego bibiri kuri kimwe AC Milan itsindwa bitanu Sassuolo Lazio Roma kimwe kimwe na Fiorentina mu gihe cyo ikipe ya Udinese iza kwakira Hellas Verona uyu munsi 3:45 Napoli iracyajya mbere na 53 Inter Milan na 40 kwanya kabiri Lazio 3:8 Atalanta 3:8 AC Milan 3:8 So ni gutyo gahunda zifashara mu gihugu cy'Ubutaliyani kabisa. Hanyuma mbere ko nsoza gato ikiganiro cyacu mbere ko tujya muri NBA, reka mbanze nkubwire ko turi kumwe na Rwanda Form ndetse na Nziza View Guest House. Hanyuma ni tumara kurira ubutumwa bwabo tugaruke mu kanya dusoza ikiganiro cyacu. Aho twinaga muri NBA haba imikino itatu yonyine rwose ntabwo biza kudutindira. Nziza View ubwiza nyaburanga utasanga handi aho uba witegeye umurwa mukuru Kigali
Muri Nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byaba ibyo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology dora karusho muri izi ntangiriro z'umwaka kuri wa munsi w'abakundana Saint Valentin uba tariki ya 14 Gashyantare muri Nziza View twabateguriye surprise y'ibihembo kuri couple izaba yambaye neza kurusha izindi ikindi kandi nuko couple eshanu za mbere zizakoresha booking mbere ya tariki 11 zizahabwa promotion kuri service zose kuko tuzaba twakuyeho 20% Nziza View dukorera ku Gisozi mu Gakinjiro ahateganye neza neza na Papeke Primary School ku bindi bisobanuro mwamagara telefone 0788 93 00 cyangwa se 0788 37 40 40 mwana dusura kandi ku rubuga rwacu ari rwo www.nzizaviewguesthouse.com Nziza View Guest House a home away from home. Yes ngayo gukorera nyuma yo kutumika nkubwire ko Serge utagomba kugenda utabwiye abantu ko ugomba kubabwira ko bagomba gukanda kanyenyeri 369 urwego kugira ngo bikure mu bukene cyangwa se bazahura ubukungu hanyuma rero ndabwira ko uyu munsi uhereye uyu munsi turimo mu kiganiro direct harabura iminsi 6 kugira ngo ya modoka Hyundai Tucson ya karindwi ibone nyirayo kuko ya 6 yamaze kugenda kugira ngo injire rero muri iyo promotion haraburenye hasigaye nyi hanyuma rero nta kintu usaba kana kanyenyeri 369 urwego hanyuma kurikiza amabwiriza amafaranga 500 1500 birashobora gutuma uhindura ubuzima bwawe mu kanya gato ku bintu utakekaga kuri wa mbere rero hari abanyamahirwe bagiye bakoze token zabo ku munsi waje ku cyumweru barahembwa uyu munsi haratangwa miliyoni imwe haratangwa imashini doda haratangwa mudasobwa smartphone 5 smart TV ndetse n'amagara 5 y'abanyonzi aho ni muri tsinda pe eh hanyuma kandi niba uyu munsi ejo utaragiye muri token jyamo uyu munsi kuko ejo uramutse ukanze kanyenyeri 369 urwego kurikiza amabwiriza ejo uzaba urimo bazatsindira miliyoni imwe hari miliyoni ya Minerval hari amagara 5 y'abanyonzi na smart TV ndetse na smartphone 5 abatsinda bamagarwa hehe kuri Magic FM RTV Magic Sport TV ndetse na BTN TV mu mibyizi bikorwa bikorwa saa moya muri weekend saa 11 z'umugoroba kabiri 0-7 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
indi mikino iza kubikinwa mu rukerera rw'uyu wa kabiri. Serije wagushimira yabakoze ikosa? Ntacyo tubabwiye n'izi ritatu twabahitiyemo abahaba ibintu byinshi ku isi tukajya duhitamo no ku munsi w'ejo tuzajya tubabwira izi zikomeje ejo tuza abaterani barakomeza. Yes, ubwo rero turaza kuba no ku munsi w'ejo n'uri tuzaba tukiri muri izi rita mbere yuko tugira ikindi kitubabwira ngo tubo tugomba kubanza kubinforma ariko mukamubwira ko Sports Zone kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu saa saba kugera saa munani kuwa gatandatu ni saa tatu kugera saa tanu. So ubwo rero kandi mbashimira ndetse n'abafite nyako rwose ko turi kumwe kuri uyu munsi dushimira na Jeff kabisa uri kubanga bw'ibyuma gahunda za bitendo zirakomeza ariko saa tatu ncamake turaba tuhawaye tubabwira ko gahunda ziraza kuba zifashe reka mbasigiremo Matera Dodoma ndetse na Canal Plus niba biritari babasigiremo kugira ngo gahunda za bitendo zo zize gukomeza mugire umunsi mwiza.